Yesu ashimwe, shalom, ndagusuhuje igihugu cyose uherereyemo, wowe unkurikiye, wowe uje ngo tubane muri aya masengesho, ndagusuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu rero dusenge, njyewe uri kumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer, turatangiye. Kanguka murinzi we dusengayo gukesha, kanguka murinzi we dusengayo, ayi kanguka murinzi we dusengayo gukesha, kanguka murinzi we dusengayo amasaha, kanguka murinzi we dusengayo gukesha, kanguka murinzi we dusengayo mubyeyi, kanguka murinzi we dusengayo gukesha, kanguka murinzi we dusengayo mukobwa, kanguka murinzi we dusengayo gukesha, kanguka murinzi we dusengayo mugabo we, kanguka murinzi we dusengayo igitondo we, kanguka murinzi we dusengayo igitondo, yo dusengayo gukesha, yo dusengayo gukesha, yo dusengayo gukesha, ayi dusengayo gukesha, oh dusengayo gukesha, dusengayo gukesha, dusengayo igitondo we, yo dusengayo igitondo we, yo dusengayo igitondo, haleluya, dusengayo igitondo we, ayi dusengayo igitondo we, ayo kanguka murinzi we dusengayo igitondo we, kanguka murinzi we dusengayo ayi kanguka murinzi we dusengayo gukesha we, kanguka murinzi we dusengayo gukesha we, senga. Abaroma igice cya 14 umurongo wa 16 kugera ku wa 17. Abaroma igice cya 16 umurongo wa 14 kugera ku wa 17. Aravuga ngo icyiza cyawe cye gusebywa, kuko ubwami bw'Imana atari ukurya no kunywa, ahubwo ari ubwo gukiranuka n'amahoro no kwishimira mu mwuka wera. Ngo icyiza cyawe cye gusebywa, kuko ubwami bw'Imana atari ukurya no kunywa, ahubwo ari ubwo gukiranuka n'amahoro no kwishimira mu mwuka wera. Amen. Pardon. Imana ishimwe. Icyiza cyawe cye gusebywa ni ukuvuga ngo ibyiza ufite bye gutuma abandi bagusebya, bye gutuma abandi bakunegura, bye gutuma abandi bakwibazaho, oya, ahubwo ibyo byiza bihesha Imana yacu icyubahiro. Ibyo byiza bituma abandi bakunda Imana, bavuga ngo Imana yaramutabaye, Imana yamugiriye neza. Iyi Imana yamugiriye neza natwe yatugirira neza, bituma abandi bagira ibyiringiro, bibabere guhamya ko Kristo akora, Imana yacu ikora. Kuko ubwami bw'Imana atari ukurya no kunywa, oya, ntabwo turya iby'umubiri, ntabwo tunywa ibyo mu mubiri mu bwami bw'Imana, ngo ahubwo ari ubwo gukiranuka n'amahoro no kwishimira mu mwuka wera. Ni ibintu bitatu tugiye kwisengera: gukiranuka, amahoro no kwishimira mu mwuka wera. Imana ishimwe. Imigisha Imana iduha ntabwo ari iyo gutuma abandi baducira imanza n'ibindi, ariko abanyeshyari barabikora. Imana iturinde abanyeshyari, ubashyire kure y'ubuzima bwawe, kuko abo ngabo baza ari nk'urucantege, ariko ntabwo tubyitaho. Rimwe na rimwe bakaba batuma umuntu adakomeza urugendo rwo gukora cyane kugira ngo agere ku byiza byinshi. Kuko Imana yacu ntabwo irangirira ku kintu kimwe, ntabwo irangirira ahantu hamwe, ahubwo mu isi y'umwuka biba bigikomeza, nta rutangira ruhari. Ubwo rero Yesu turabimushimira, wowe uduha ibyiza
kandi ibyo byiza bigatuma ahabwa icyubahiro mu buzima bwacu. Ubwami bw'Imana rero ntabwo ari ibyo kurya no kunywa, tubifata uko bitari. Muri iki gihe cy'iminsi mikuru ni byiza nyine kwicara n'umuryango, abantu bakarya bakanywa, ariko kandi ntitwibagirwe gukiranuka, ko tugomba kurangwa no gukiranuka. Ntitwibagirwe amahoro, ko tugomba kurangwa n'amahoro, kandi ntitwibagirwe ko tugomba kwishimira no mu mwuka wera w'Imana. Nibyo mu isi bifatika ukishima, ariko n'umwuka wera w'Imana tukishima, tugakora ibituma twishimira mu mwuka wera w'Imana. Amen. Reka dusenge. Papa, turagushimiye. Adonai, uri mwiza, nguhaye icyubahiro, wowe Mana yacu, Mana nzima, Mana y'ubushobozi, Mana y'ubuntu. Nushimwe Mwami, nushimwe igitondo cyiza, nushimwe ubuntu, nushimwe imbabazi utugirira, nushimwe kubw'ineza yawe utugiriye neza, nushimwe ko tubyutse bikemera. Haleluya. Amaraso yawe turayuyuhagije, tuyuhagije umutwe wacu, igihimba cyacu, amaguru n'amaboko, tuyuhagije amaraso yawe Mwami. Mu mwuka wacu twiyuhagije amaraso yawe, amazina yacu yozwe, ubugingo bwacu bwozwe. Yesu, nubwo twari dusinziriye, hari aho usanga twacumuye, hari aho usanga hari ibidatunganye kuri twe, tubabarire. Tubabarire niyo mu ijoro dushyizweyo, aho umwuka wacu wacumuye, tugirire imbabazi. Buri cyaha cyose cyari kituriho gihanagurwe kubw'amaraso yawe Yesu. Haleluya. Ngusize hejuru ni wowe Mana, ngusize hejuru ni wowe ugira neza, ngusize hejuru Umukiza, ndagukunda Mwami. Haleluya. Shimwa Yesu, shimwa Gitare, shimwa Mana nzima, shimwa Mwami w'urukundo, shimwa Mwami ukomeye, shimwa Mwami wera. Twakiriye imbabazi zawe, twakiriye kubabarirwa, twakiriye ihumure ry'imbabazi zawe. Amazina yacu arindwe mu gitabo cy'ubugingo, kandi tugubwe neza Mana. Turisengeye Papa muri iri jambo, duhagaze mu buntu bw'amaraso ya Yesu n'imbabazi zawe no kunesherezwa n'umwuka wera w'Imana. Turagushimira ko wamuduhaye mu gihe nk'iki Mwami. Dushoboze gukiranuka, kugenda dukiranuka, kubaho dukiranuka, gukora dukiranuka, mu izina rya Yesu. Haleluya. Tubashishwe byose nawe Mwami, tugirire neza Mwami, dukore byose ku bwawe Mwami. Yesu shima, Yesu shima, Yesu shima. Turisengeye, dutinye icyaha n'igisa nacyo. Uyu munsi udushoboze, kuri buri saha y'uyu munsi dukiranuke, mu kazi dukora dukiranuke, mu rubyaro dukiranuke, mu bana bacu dukiranuke. Iminsi dusigaje kubaho muri tuyibemo dukiranuka Mwami. Utwuzuza amahoro, ya mahoro yawe atemba nk'uruzi. Nyuma yo gukurwaho icyaha tugira amahoro, uduha amahoro. Aya mahoro atwuzure, yuzure mu mitima yacu. Aya mahoro tuyumve. Kristo Mwami w'amahoro utuye muri twe, tukumve. Aya mahoro yawe tuyagendane, tuyahe n'abandi, tuyahe n'abandi mu izina rya Yesu. Turasenze ibyatubuzaga amahoro bive mu nzira yacu mu izina rya Yesu. Abatubuzaga amahoro ukemura ibyo byari byahagurutse ngo tubura amahoro mu izina rya Yesu. Dusukire ubuntu Mwami, dusukire ku neza yawe, ya mahoro yawe aduhesha umutuzo, aduhesha umudendezo, aduhesha ihumure, aduhesha ibyishimo, atwuzure. Haleluya. Mwuka wera w'Imana, reka twishimire muri wowe. Haleluya. Utwuzuzemo indirimbo z'amashimwe. Ni igihe cyo gushima, ni igihe cyo kubara ibyo imigisha muri ibyo ngo bari iyo migisha yose. Twishimire muri wowe, twishimire muri wowe. Umwuka w'ibyishimo utwuzuze, umwuka w'umunezero utwuzure, umwuka wo guseka utwuzure, ibitwenge biturutse wowe mu ijuru. Haleluya. Twuzuremo indirimbo nshya, indirimbo nshya zitwuzure mu izina rya Yesu. Yesu ndagushimiye, urakoze, ni wowe Mwami. Izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Haleluya. Himbazwa Mwami. Amen, amen,
Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Reka mvuga ngo ndakwifuriza umunsi mwiza, wongere ugarukane gukiranuka, wubaha Imana. Muri iyi minsi mikuru si iminsi yo gukora ibyaha, ahubwo ni iminsi yo kurushaho gutungana, twirinda icyaha. Imana yuzuza amahoro mu nzira zacu zose, mu buzima bwacu bwose, kandi turusheho kuzura ibyishimo bitangwa n'umwuka wera w'Imana. Mu buzima bwacu twishime, no mu rugendo rw'agakiza twishime. Haleluya, haleluya. Shalom, umunsi mwiza.